ngaha turaje nyagasani kwitabira ingoma y'urukundo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure. Imana iradukunda, ije kudukiza kuri uyu wa gatatu w'icyumweru cya kane cy'igisibo, tariki 16 Werurwe 2024. Isomo rya mbere niyo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwa 49 umurongo wa 8 kugeza kwa 15. Dore iby'Uhoraho abwira umugaragu we: igihe cy'ubutoneshwe naragusubije, ku munsi wo gukizwa naragutabaye, ndaguhanga nkugenera kuvugurura isezerano nagiranye n'imbaga nyamwinshi kugira ngo mbyutse igihugu maze nsubize iminani abari barayinyazwe. Imfungwa nzazibwire nti nimusohoke, n'abari mu mwijima nti nimujye habona. Iruhande rw'inzira nzahabona ubwatsi, ku misozi yose y'agasi bazahagire urwuri. Inzara n'inyota ntibizabica, icyokere cy'umusenyi cyangwa izuba ntibizabageraho, kuko ubakunda bihebuje azabayobora akaberekeza ku masoko y'amazi afutse. Ku misozi yose nzahanga inzira, n'imihanda yanjye nyabagendwa iringanizwe. Ngabo baraje baturutse iyo bigwa, bamwe mu majyaruguru no mu burengerazuba, abandi baturutse mu gihugu cya Asuwani. Ijuru nirivuze impundu, isi nisabagire, imisozi itere indirimbo z'ibyishimo, kuko Uhoraho yahumurije umuryango we, abakozwe isoni akabereka urukundo rwe. Siyoni yaravuga iti: Uhoraho yarantereranye, nyagasani yaranyibagiwe. Mbese ye, umugore yakwibagirwa umwana yonsa? Ese yaburira impuhwe umwana yibyariye? Kabone naho we yarengwaho, njyewe sinzigera nkwibagirwa. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 145. Uragasingizwa nyagasani, wowe munyampuhwe n'umunyaneza. Uhora n'umunyampuhwe n'umunyaneza, atinda kurakara kandi akagira urugwiro. Uhora agerera bose ibambe, maze imbabazi ze zigasakara ku biremwa byo byose. Uhora ni mutabeshya, akaba indahemuka mu byo akora byose. Uhora aramira abago bose, abunamiranye akabaha kwemerara. Uhora ni umunyabutungane mu nzira ze zose, akarangwa n'urukundo mu bikorwa bye byose. Uhora aba hafi yamwiyambaza, hafi y'abamwiyambaza babikwiye ku mutima. Uragasingizwa nyagasani, wowe munyampuhwe n'umunyaneza. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu kwa yaniswe na Yohani, umutwa gatanu umurongo 17 kugeza kwa 30. Muri icyo gihe amaze gukiza umuntu ku isabato, Yesu abwira Abayahudi ati: kugeza ubu Data arakora, nanjye ngakora. Ayo magambo atuma Abayahudi barushaho gushaka impamvu yo kumwica, batamuziza gusa ko yica isabato, ahubwo bamuziza kandi ko yavugaga ko Imana ari se, akiringaniza n'Imana. Nuko Yesu aboneraho arababwira ati: ndababwira ukuri koko, umwana ntacyo ashobora gukora kubwe uretse icyo abonye se akora, kuko icyo akoze na mwana aragikora. Koko rero Data akunda mwana kandi amwereka ibyo akora byose, ndetse azamwereka ibirushije ibi ngibi, maze muzatangare. Uko Data azura abapfuye kandi akabeshaho, ni nako mwana abeshaho abo yishakiye. Nyamara Data ntawe acira urubanza. Imanza zose yazeguriye mwana kugira ngo bose bubahe mwana nk'uko bubaha Data. Utubaha mwana ntiyubaha na Data umwohereje. Ndababwira ukuri koko, uwumva ijambo ryanjye kandi akemera n'uwantumye agira ubugingo bw'iteka, kandi ntazacirwa urubanza, ahubwo abavuye mu rupfu yinjiye mu bugingo. Ndababwira ukuri koko, igihe kiregereje ndetse tukirimo, maze abapfuye bakazumva ijwi ry'umwana w'Imana, kandi abaryumvise bakazabaho. Uko Data yifitemo ubugingo, ni nako yahaye umwana kwigiramo ubugingo, kandi amuhubasha bwo guca imanza, kuko ari umwana w'umuntu. Ibyo ntiyo batangaze, kuko igihe kegereje, maze abari mumva bose bazumva ijwi rye. Nuko abazaba barakoze neza bazazukire kubaho, naho abazaba barakoze nabi bazukire gucirwa urubanza. Ntacyo nshobora gukora ku bwanjye, nca urubanza nkurikije ibyo numvise, kandi urubanza rwanjye ntirubera, kuko nakurikiza ugushaka kwanjye, ahubwo nkurikiza icyo wantumye ashaka. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Kuko ndakurikiza ugushaka kwanjye, ahubwo icyo uwantumye ashaka. Amen. Bayobocya b'Imana, ni muhumure. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Ufungure buri munsi, ufungure buri munsi, ufungurira abandi buri munsi. Ineza y'Imana irangwe iwanyu buri munsi.
Mbere yuko mbabwira ingingo remezo tujya kuzirikanaho, niba iyi nkuru warayumvise, wongere uyumve. Niba kandi ugiye kumva bwa mbere, wongere uyumve, uyumve, wongere uyumve. Haraho iza kugukura, hanaho iza kuguganisha. Niba uri mu banebwe, iyi nkuru yumve. Niba uri umuntu udakorana n'abandi, iyi nkuru uyumve ushyizeho umutima. Niba kandi uzi kuri nyamwigendaho, iyi nkuru wongere uyumve. Niba ujya usinzira cyane, iyi nkuru wongere uyumve. Ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo hari umukobwa umwe muri karitsiye imwe wari mwiza pe, afite uburanga, ngo ku buryo yatambukaga nko mu nzira, nuko nk'abasore bari kugenda mu nzira bamureba bakaba basitara, cyangwa aba bari nko guhata nk'ibirayi bakaba bakwitema kubera kurangarira uwo mukobwa wari mwiza ku buryo bw'agatangaza. Ngo abasore bakamukunda ku buryo buhebuje. Ngo hari abasore bagera muri bane bari baramukunze, ariko buri wese atazi ko undi amukunda. Nuko aho umukobwa agiye, b'abasore bakagenda bacungacungana kugira ngo bajye kumuvugisha, batanguranwe, bajye kumusuhuza cyangwa bamufashe gukora uturimo bitewe n'uko utwo mukobwa yari ari gukora. Uwo mukobwa ariko akaba yari afite umutima mwiza. Nuko igihe kimwe kiza kugera, bya bindi by'uko nyine aho umutindi yanitse ntiriva, nuko iwabo ngo baza kumutuma amazi ngo ageze ku kiyaga ari kuvoma. Agiye kubona arangije kuvoma, agiye kwikora ngo atahe, agiye kubona abona ingona iramusumiye, iramufashe, itangira no kumurya. Nuko ngo igihe ngo nari imufashe, muri ba basore bamukundaga, ngo haduka umusore w'umuririmbyi. Nuko aririmbira ya ngona, yumvikana agira ngo arebe uburyo yayongoshyeshya n'utugambo twiza n'amajwi meza, arebe uburyo ya ngona yaza kumurekura. Araririmba, araririmba, araririmba. Mu gihe umusore yari ari kuririmba, ya ngona birumvikana bishoboka ko yatwawe n'uwo muziki, hahita haza undi musore wa kabiri ngo w'umuhigi. Nuko agira atya, arasa ya ngona. Amaze kurasa ya ngona, kamwanya hahita haduka undi musore na wa gatatu wari uzi koga w'umusare. Nuko afata wa mukobwa aramwambutsa, amugeza ku nkombe. Amugejeje ku nkombe ako kanya, ngo haduka undi musore wa kane ngo ari wa muganga, ahita avura wa mukobwa. Nuko wa mukobwa arakira. Ikibazo kikagira kiti, ese ko abasore uko ari bane, ninde wagaragaje uruhare rurerure mu gukiza uyu mukobwa? Ari umuririmbyi, ari umuhigi, ari umusare, ari muganga? Ninde wagaragaje uruhare ruremereye mu gukiza uyu mukobwa? Ninde se nyuma y'uko uwo mukobwa akize, uwo mukobwa azahitamo ubundi bakabana? Ukomeze kwibaza iki kibazo, nanjye ndacyari gukibaza. Bityo nyuma yo kubona uko uwo mukobwa amaze gukira, nawe uze kureba muri abasore ko ari bane wagize uruhare ruremereye mu kumukiza. Bari bacye b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Amasomo araza kugenda dufasha gusubiza icyo kibazo h'umwitozo, turebe uwagize uruhare ruremereye mu gukiza uwo mukobwa. Ese umukobwa azasanga nde? Azabana nande muri abasore ko ari bane? Ese azabana n'umuririmbyi? Azabana n'umuhigi? Azabana n'umusare? Azabana na muganga? Yibaze, nanjye nibaze. Amasomo kizungu cyacu duteguriye arimo ijambo bita mu Gifaransa la collaboration, gukorana. Iyo jambo gukorana, la collaboration, riva ku magambo abiri y'Ikilatini cum laborare, bikavuga ngo gukorana, gukora, travailler. Hic laboramus, hano turakora. Gukora kwa nyagasani ari kwifuza ko twakorana kugira ngo natwe tugende dute dukore neza. Yamvuga kugira iti, imiti ikora ikoranye. Ngo kuko abasore ko ari bane, buri wese azazana urwe ruhare kugira ngo uyu mukobwa akire. Amasomo akora umugambi w'Imana wo gukiza abantu. Imana kugira ngo ikize abantu igusaba uruhare rwawe nanjye urwanjye, buri wese akagira mu rwe ruhare. Ni nabyo mutagatifu Agustini yavuze ati, Imana yaturemye itatugishije inama, nta n'uruhare rwacu rurimo, ariko mu kujya kuducungura bizagombera uruhare rwawe n'urwanjye mu mukiro wacu. Notre participation dans le salut. Ku isomo rya mbere twumvise uko Imana ikorana n'umuntu igambiriye kumukiza, ubwo baturondoreye ibikorwa by'Imana. Imana igira umuryango wayo, ariko umuryango wayo ukarenga ugashidikanya uti, koko Imana iracyatwibuka? Wasanjye Imana yatwibagiwe? Nani we? Nyagasani umunsi agusubiza, nanjye asubiza ati,
mbese ye umugore yakwibagira umwana ari konsa ese yaburira impuhwe umwana yibyariye kabone nubwo yarengwa njyewe sinzigera nkwibagirwa amen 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 ngo kuko imana ikora nuko ikoze imana yacu ntabwo ishobora gusinzira ntabwo ishobora gutwibagirwa erega ayo magambo izo notion zo kwibagirwa gusinzira guhemuka zikurikwa bw'abantu ntitukaze tuducura ku mana akenshi usanga abantu twebwe ariko turambirwa tukananirwa tukivovota tugasinzira kwarangiza tukabicura ku mana tukagira ngo n'Imana nayo niko ikora nyamara Imana yacu ikora 2024 ntishobora gusinzira Imana yamutse isinziriye twapfa twashira na niyo mpamvu umugambi w'Imana Imana ikora 2024 igambire kujya gute kudukiza kuducungura igambire gutugirira impuhwe nkuko no mu byaza buri yabirimbye agira ati uragasinyirwa nyagasani uwo munyampuhwe n'umunyaneza amen ngo umugambi w'Imana nta wundi no kudukiza kandi kujya ngo dukire Imana bisaba nange kuvuga kurara amajoro kudasinzira gukora cyane burya gukora no gukorana n'Imana kandi no gukorana ya miti nyine ikora nyine twumvise Yesu utagira ikiruhuko no kwisaba atarakiza akagira abantu neza ariko abo mu gihe cy'abayahudi ntago baza kumera neza bo bumva nkaho Yesu agomba kugira tamoro akagira igihe aza kuruhukaho nyamara isabato bivuga umunsi w'Imana umunsi w'umukiro umunsi w'impuhwe z'Imana kuko Imana itigera na rimwe igira ikiruhuko iminsi yose Imana irakora amasaha yose Imana ibiri gukora mu migambi wayo ukudukiza muri ivanjiri turabonamo la collaboration gukorana ku butatu butagatifu bwambara gukorana mu mugambi wo gukiza abantu Imana Data Imana Mwana n'Imana Roho Mutagatifu barakorana kugira ngo bakore umuti wo gukiza abantu kugira abantu neza Yesu ati kugeza ubu Data arakora nanjye ngakora amen nguyu umugambi w'Imana usingiye mu gukorana ku butatu butagatifu Imana umuremyi Imana Data umuremyi Imana Mwana umucunguzi Imana Roho Mutagatifu udutagatifuza abantu twebwe kubera ishyari kubera ubunebwe kubera ubugugu akenshi usanga turi gutega Imana imitego ese ibyashoboka ibyashoboka ko Yesu ari umwana w'Imana ugasanga turi gushidikanya kuri Yesu ngibyabaye ku bayahudi kubera iki ntago bakorana burya abantu iyo badakorana akenshi usanga amacakubiri ari yose ishyari gutukana kwivovota kugambana n'ubundi bukozi bw'ibi byose kuko nyine badakorana birumvikana iyo muri gukora neza muri gukorana mugakorana neza mukora umuti nanone mwa mutari gukorana mugakora uburozi kubera ko igihe cyose mudahuza murashyamirana bamwe bakijujutira abandi bikaza kurangira musenyutse rero abantu basenyutse nuko batabari gukorana nyine naho ubundi iyo mwakoranye mukora umuti abandi bakamererwa neza mugakiza ngo kuko naba basore bane twahereyeho nabo bakoze umuti babitewe n'iki gukorana uri wese akazanamo uruhare rwe uri wese akazanamo ingufu ze uri wese akazanamo uko ameze imbaraga ze uri wese agashyiraho icyazi ngize za mpano nyagasana duha ufite impano yo kuririmba akaririmbira abandi bakanyurwa bakishima bakamererwa neza bakareka ubugome ufite impano buri wese akazana impano afite ari muri community muri groupe twese tugashyiramo kugira ngo dukore ikintu kimwe naho ubundi iyo ufite impano ukayikoresha ku giti cyawe ku nyungu zawe birangira ntacyo gezeho nguko abasore bane buri wese bizarangira abonye uruhare rwe mu gukiza wa mukoga buri wese yashyize kwake nta mururumba nta mwiryane bizarangira barokoye wa muntu kuko ikingenzi kwa rukorokora wa mukobwa kandi koko bageze ku ntego ngiye n'intego ya Yesu icye yagukoraho yakora kuri uriya kugira ngo dukize umuvandimwe ikingenzi nuko umuvandimwe yakize kandi ko Yesu yamukije ngize imbaraga zawe ugomba kuzana imbere y'abandi ngize imbaraga zacu buri wese agomba kuzana igihe twakinze inzu ya nyagasani haruzana itafari haruzana ibuye buri wese akagenda ashyiraho kugeza igihe inzuzurira impamvu bamwe tutajya dukira no kusanga dufite amashyari aho kugira ngo impano uriya afite tuzizane
zigirira akamaro kiliziya y'isi yose, ahubwo turashaka kugenda dusenya. Nyamara ntabwo ari Imana idutumye. Imana ishaka ko twakorana, twahuza, tugahuriza hamwe aho guhuzagurika. Abadahuriza hamwe barahuzagurika. Nawe rero uyu munsi wongere urebe muri gurupu bamo. Ni uruhe ruhare rwawe kugira ngo wubake gurupu urimo? Ni uruhe ruhare rwawe ufite kugira ngo wubake inzu yanyu? Ni uruhe ruhare ufite kugira ngo wubake kiliziya? Ni uruhe ruhare ufite kugira ngo wubake urugo rwawe? Inshingano z'umugabo, inshingano z'umugore. Buri wese ntasigana undi, akanyura ku ruhande umwe, undi akanyura ku rundi, nuko bakaza guhuriza hamwe. Naho ubundi ahari umwiryane, ahari ishyari, ahari ubushyamirane, w'icyabo umwe anyura hirya undi akanyura hino, bakaza guhuriza ku muguruko ku mugoroba, umwe akarara ku muguruko, undi akarara ku bakarira ku muguruko, bakarara ku muguruko, byose bakajya bikora bari ku muguruko. Naho abana b'Imana w'ikibaranga nuko buri wese ajya hirya undi akajya hino, ubundi ibyo bazanye byose byiza bakaza kubihuriza hamwe, bakubaka ingoro y'Imana, bakabaho neza. Kubera iki? Kuko bakoranye. Iyo wakoranye n'abandi umererwa neza. Gukora ugushaka kw'Imana ni ugukora neza buri gihe, nk'uko na Yesu Kristo akora ugushaka kwa Se, maze bagahuriza mu mugambi wo kudukiza, kuducungura. Nawe rero muvandimwe wongere urebe gurupu urimo, ese uracyafatikanya n'abandi cyangwa wabaye mwigendaho? Urishyira, urishyira kandi ukongera ukizana, bikaza kurangira ubaye nyamwigendaho, uri nyakamwe, kandi hari abandi mwagombye kugendana, gukorana urugendo, kubana n'abandi, kuko kubaho ni ukubana n'abandi. Muyobozi, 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 wongere urebe abantu uyoboye, buri wese urebe ibyo ashoboye, buri wese urebe impano afite, buri wese urebe uruhare rwe mu kubaka uruganda mushinzwe, bityo ubihe agaciro, ubiteze imbere, byunguke. Kuko nta n'umwe uhana ubushobozi n'undi. Burya twebwe iki twica ni uko nshaka kumera nka mugenzi wanjye, nshaka ko mugenzi wanjye amera nkanjye, nshaka gukora nk'uko mugenzi wanjye ari gukora, kandi bitashoboka. Ntabwo dushobora gukora bimwe. Erega ubumwe ntabwo ari ugukora ibintu bimwe, ahubwo ni ugukora ibintu bitandukanye, tukaza guhuriza hamwe. Umuntu uzi kujya usuzugura abandi kubera ko uri igihanganye mu gukora n'urugero, umuntu ujya urebera abandi ukabona mu ndorerwamo y'abanebwe, abantu basinzira, abantu barangaye, abari kure, ongera ugaruke umenye ko ntawe ushoboye byose, kandi ongera umenye ko buri wese ashobora kugira uruhare mu gukiza abandi, mu gukiza isi. Umuntu wese wakoze kuri Yesu barakorana agakira, yarangiza agakiza abandi. Kubera impuhwe z'Imana, mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padri Masumbuko na Silasi wa Diyosezi ya Cyangugu.